Soma ijambo ry'Imana. Abakorinto. Abakorinto ba mbere ibice ni bitatu ku murongo w'icumi. Haravuze ngo nkuko ubuntu bw'Imana nahawe bungana, nashizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge, undi yubakaho, ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho, kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushiraho keretse urwashizweho ari rwo Yesu Kristo. Ariko umuntu niyubaka kuri urwo rutare izahabu cyangwa feza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri, umurimo w'umuntu wese uzerekanwa ujya munsi niwo uzawerekana, kuko uzahishuzwa umuriro, akaba ari wo kandi uzagerageza umurimo w'umuntu wese. Amen. Twongere kandi dusome Luka gatandatu ku murongo wa mirongo ine na gatandatu kumanuka tugeze mirongo ine n'icyenda. Mumpamagarira iki muti, databuja, databuja, nyamara ntimukore ibyo mvuga? Umuntu wese uza aho ndi akumva amagambo yanje akayakomeza, ndabereka ukwasa asa n'umuntu wubaka inzu agacukura hasi cyane akageza urufatiro ku rutare, nuko umugezi wuzuye uhururira kuri iyo nzu, ariko ntiwabasha kuyinyeganyiza kuko yubatswe ku rutare. Naho rero umuntu wumva ntabikore asa n'umuntu wubatse inzu ye ku butaka adacukuye urufatiro, nuko umugezi uyihururiraho ako kanya ikagwa, kandi kurimbuka kwayo kwabaye kunini cyangwa kwabaye kubi. Rero dushimye Imana uyu mugoroba mwiza, dushimiye abayobozi b'itorero, Imana ibahe umugisha kuduha umwanya, namwe mwese Imana yaronkeye umwanya wo kuza kuramya Imana, Imana ibahe umugisha. Rero tuge kuganira ijambo minota itari myinshi cyane, ndabasabira kugira ngo umwuka abashe kubumvisa ukuri ku ijambo ry'Imana. Abo tutabanye mu gitondo twaganiriye hejuru yo gusenga. Gusenga no gusaba biratandukanye. Haleluya. Gusenga no gusaba biratandukanye. Igice cy'abantu benshi ni abasaba n'abasabirizi, ariko abantu bakeya ni abasenga. Tuza gusanga yuko ushobora gusaba umuntu akakwima cyangwa ukaguha, kandi biragoye cyane kongera gusubira ku muntu wakwimye ngo wongere umusabe. Amen. Ucika intege nyinshi cyane kubera kuko nta cyizere umufitiye, kuko ashobora kuguha icyo umusabye. Abantu benshi rero iyo bagiye imbere y'Imana basaba, hari igihe badasubizwa, kuko Imana biravuga ngo iziduha ibidukwiriye. Imana izi ibyo dukenye. Ishobora kuguha ikintu ntiyoguha ikintu kikuviramo umuvumo. Imana ntiyoguha ikintu kikuviramo kugwa. Haleluya. Imana iragukunda kuruta ibyo yoguha. Haleluya. Imana iradukunda kuruta ibyo iduha. Ni ukuvuga ngo icy'agaciro ku Mana ni wewe. Yobikwima igushaka cyane.
Hallelujah. Ishobora kubikwima igukeneye cyane. Yesu yageragejwe ibigeragezo bitatu. Ari nazo isi yose igeragezwa none, nubwo Satani aza mu buryo bwinshi, ariko n'ibigeragezo bitatu Yesu yageragejwe muri Luka ibice bine guhera aho ngaho. Ubwo Yesu ngo umwuka yamujanye mu butayi kumugeragerezayo. Iyo umuntu arangije gukizwa akabatizwa, igikurikiraho azayuzura umwuka wera. Yesu yabatijwe afite imyaka 30 ataruzura umwuka wera, yari iwabo, yari umwana wa Yosefu kugeza imyaka 30. Umunsi yabatijwe avuye gutya mu mazi, umwuka aruruka, arahamya aravuga ngo uyu aba n'umwana wanje kandi mumwumvire. Kuva uwo munsi yamavi wabo yamaje mu butayu, aja gushaka imbaraga iminsi 40, ageragerezwayo, anesherezayo, aza mu midugudu yanesheje. Hello, turi kumwe? Ikigeragezo cya mbere yageragejwe ni inda, tumbu, ibiryo. Tumbu imaze abantu, arasonza. Umwanzi aramwegera ngo uri umwana w'Imana, hindura ibuye urye. Inda kumwamubona abantu ni inda gusa, ibisha. Inda, inda cyo kigeragezo cya mbere Yesu yageragerejwe n'ibiryo, inda, tumbu. Biravuga ngo biratana ibiteye isoni Imana yabona inda. Cyo kigeragezo cya mbere Yesu yagaragaje ni inda. Iyo unesheje inda, ibindi byose ufite kubinesha. Inda, aravuga ngo umwana w'umuntu ntatungwa n'umutsima ngo ahubwo atungwa n'amagambo yose avuye mu kanwa k'Imana. Satani aratsindwa, abatsinze ikigeragezo cyitwa ubuzima bw'inda. Arongera kandi amugaragaza ikindi kigeragezo, aramubwira ngo ubutwa n'ubwanje, ubushobozi n'ubwanje, ubwami bwose wabona ku isi nije wabugabane. No, fukama undane bugu. Uko ntimwabona aba batware n'abafite ubushobozi n'abandi n'abandi n'abandi, ntimuza amakuru. Satani afite ubushobozi bwo guha umuntu ubutware, afite umuntu guha umuntu ubushobozi, afite imbaraga zo guha umuntu icyubahiro. Ubona Shetani yazagerageza Yesu ikintu cyo kuramya. Undamye, undamye, upfukame unyubahe, undamye upfukamire, ukubite ifi hasi, ndaguha ubushobozi, ndaguha ubutware, ndaguha izina rikomeye, ikintu cyose wabona ese nishe wowe wabigabanye gutya. No, niwemere ukamfukamira ndabiguha. Yesu aramubwira ngo biranditswe ngo ukorere Uwiteka Imana yawe yonye kandi aba ariyo uramye. Abanesheje ikintu cyitwa kiburi, kwishyira hejuru n'ubushobozi, ni abarakinesheje. Amujyana ahandi hambere, hanyuma ku gasengero aravuga ngo biranditswe ngo, uwo ni Satani wazubwira Yesu ngo biranditswe ngo nutibuka ngo Imana ntiyokundira umwana wayo ko yogwa hasi, izama yohereza abamarika rimwe bagutege. Yesu aramubwira ngo Uwiteka aravuga, ijambo riravuga ngo tukagerageze Uwiteka Imana yawe, atsinda amashaka no kutizera. Amare gutsinda gutya bibizi bwira ngo aja mu muhana ngo yuzure ngo ahabwe imbaraga, atangira ministeri ziwe. Yari amaze gutsinda, kuko iyo utatsinze Satani aza kwicira mu zukora
ukabikora bitagifite imbaraga cyo tuma mubona abantu beshi bakorera bakorera imana ntambaraga bagira bikabapfira ubusa kubera ko batsinzwe babikora ari abaretwa baremeye birabigaragazo bine bitatu kubera ko nta muntu udakunda imana nta muntu udakeneye gukorera imana abantu bose bakeneye gukorera imana nta muntu wohitamo wovuga ngo Satani ndashinje kwiyandikisha ngukorere abantu bose banga Satani abantu bose abayumva yokora ibyiza none kubera iki twisanga twadukora ibibi kandi nta muntu ukeneye gukora ibibi ni ijambo rero tuge kuganira urufatiro rwasizwe ni Yesu ariko umuntu yirinde gushiraho kuzamura imyubakire umuntu wese yirinde uko arwubaka nico dutandukaniyeho twese ariko urufatiro ni Yesu ndabaha urugero ibintu bine bigize aha hantu isale kuba nziza ni niki ikintu murebesha amaso kitumye sale iba nziza mu maso dekorasiyo irimo ni ibi bintu zose sikwemeze n'aya marange n'utuntu twose tumwana ko twagize inzu kuba nziza Semene ame. Ariko imbaraga z'iyi nzu ni fondation ni zinkingi. Aya matara na ibi byose bisa neza ni byo amafaranga make. Hello? Siko ibi byose mubona bibengeranye byiza bisa neza ni byo agaciro gake. Bigura ifaranga ki? Nukuvuga ngo ifaranga nyirinzu yashoye hano zinshi zagiye muri fondation no mu king arizo mbaraga zinzu rero mu buzima bwa gikristu habaho ni Yesu fondation hanyuma umuntu agomba kushiraho inkingi hari inkingi z'agakiza kandi nziza zigaragara kenshi inkingi nziza zigaragara nuko zino nyine zigaragaye bitewe n'uko inyubakire yayo ariko hari izindi nzu ugeramo kubona inkingi zirahishe ziri ahantu kure cyane ariko nizo mbaraga z'inzu ibigaragara ishamaso bituma inzu isa neza ariko ntibituma inzu ikomera rero mu buzima bwa gikristu haba inkingi z'agakiza iyo uzishinze mu buzima bwawe uzurinda upfa utaranebwa helo turi kumwe mufike ikintu cyane uzurinda upfa ni nk'amakuru d'opsiyo ntaza aba menshi mu ishuri yoba nk'atatu cyangwa ane sikwemeze ugiye utsinda ayo makuru sikwemeze kandi ugatsindana amanota menshi ajya watsinzwe atari amakuru principal sikwemeze ntibaza bayitaho bazama bakuzamura ariko uyatsinzwe ayo manini ugatsinda ariya matoya ntibo kuzamura imana izideribera Imana igira deliberation. Imana igira ibintu izishingiraho ikareba umuntu. Kuriya se ntwari zose zo kwizera. Bari abantu kandi bagiraga intege nkeya. Ariko hari ibintu zabarangaga Imana ikabivuga ngo ubaye intwari ubaye. Tumpe Bwana tukufu. Haleluya! Imana ikavuga ngo wa mugabo ubaye intwari. Andi makosa yose ndayirengagije Imana ikakurebera muri cya kindi gikomeye. Igukundira ikama yirengagiza intege nkeya zawe zose niko Imana iteye izi deliberi izireba icy'ingenzi
kiri mu buzima bw'umuntu. Yeme turirimbe so gatoya ndumva ryoshe kera. Ukuntu numvishe arandyoheye. Anyohera cyane. Gani muririmbe gutyo twumve. Yose Turaterera 15 zo gushima Yesu. Haleluya! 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 Amapepa ashinzwe Kigali tuyigishayo. Yego. Kongere kandi tuyigize ngo hijya kandi. Amapepa ashinzwe Kigali. Uwanyi mikankabu ngami. Pila safari la Usaranguze uri mu cyuki imyuka ya kujya abantu baba mu cyaro imyuka iba yo tibikigari bazabagera Kigali bagafatwa n'indi myuka katwongere kandi tenkariro nkazingahe tushambura amapepa ave muri Kigali abantu bamenye imana bizera umwami Yesu katika haleluya kubera ko ari gitaramo kera ngiye kunanirwa ko gukurikiza amakuru ariko yose ari ku murongo w'ikiki ndayabona rero mu buzima bwa gikristu hari ibintu zingenzi uzushinga ukamushinga ugasinga ugasinga kandi tizabigaragara ariko Yesu yari umwana mu bantu gucya yari intama yakazagira ihuza imwe akagira icyakirato kimwe gishanyutse rugabire mu bantu bakamukandagira bakamugira uko ashaka ariko mu mwuka simba wa Yuda anaguru alikuwa Messi taiva fagadeseto wate erega ibisusugurise mu mubiri nizo mbaraga z'umwuka yego nizo kingi ngiye kubabwira uzurinda ufa gucya bakakurinda mu butaka nes utaza makuru yo kunepwa isavuga cyangwa ngo ibintu ayaye kubera ko hari kingi z
zashinzwe zitotuma inzu igwa niko Yesu yavuze hariya ngo umuntu uzakumva ijambo ryanje ngo mureke mbabwire ukuntu asa mureke mbabwire uwo muntu uko asa ntabwo asa n'umuririmbyi ntabwo asa n'umuhanuzi asa n'umunyabwenge wagiye kubaka igorofa ndende iragiye kubaka igorofa ndende cyane azabaza akimba hasi cyane muzogende mukora ubushakashatsi abaza bubaka amagorofa iyo agiye kubaka inzu ndende cyane azayimba hasi cyane ngo azagereranywa n'umunyabwenge wagiye kwicara agiye gutekereza kubaka inzu ngo abanza kuvuga ngo iyi nzu ngiye kubaka agira plani yayo arayicarira arayitekerereza igomba kuba inzu igomba kuzotura igihe kirekire kandi igomba kuba inzu ayikomeye cyane none nzogera afite kuvuga ngo izorambe kandi izokomere ngomba kubanza nkayimbira kayimbira iriye fo igakomera igakomera kandi hajya bimse cyane baza bakagera ku butaka bakahasiza abantu bakaza bagera ngo none sikwemeze ngo fondasiyo yayo niyayindi baye babona oya yageze ku butaka ariko barinze cyane bakazamura inzu igakomera ikarambi ikagira igihe kirekire cyane uwo ni umunyabwenge niko bizi umwita ngo umuntu wumva ijwi ryanje akarikomeza gusa ni umunyabwenge ari nacyo kintu abantu tubuze abantu ntibifuti bakimenya Yesu ntibicara ngo batekeze ngo se ko ngiye gukizwa ndakizwa gute ubuzima bwa gikristo buteye gute niko imana ikunda nikiyanga kugira ngo nshobore bizogenda gute mbere y'uko uhagurutsa urugenzi ugiye ugomba kubanza kwiga plani y'urwo rugenzi kujya umusirikare wese agiye mu gisoda ibitekerezo biba byamwemeje ko agiye gupfa kujya abasoda bose baza bava mu rugo bagiye kwiyandikisha mu gisoda bagiye gupfira igihugu kujya ibitekerezo biba byaramwemeje kuko agomba gupfa kandi akishimira gupfa azize igihugu n'umutekano wabo akamagenda azagikora yishimye akanyagirwa nijoro azanyagirwa nijoro voruka ikaza akaza arinda abaturage iwe ntakwirinda aza arinda abaturage kubera gukunda umurimo no gukunda igihugu cyiwe sinibashake bazoshinsha ariko nzofi ndi umusota ntakundi kamagenda kandi abasoda bazabagenda kugwana gutya haba ibintu bitatu mu ntambara hari ugupfa no gukomereka no gukira gukiye bitabibaye gukira intambara ibaye sivuze ko ntawe uzumenya upfa nzamubwira gutya gusa umwe akaba araguye undi aragiye wewe tuzagenze gutya kuravunise abandi bari amahoro niko mu mwuka azamera turi abasoda tuba ku rugamba iyo utiteguye bazaba kurasa dufite inkomeri mu ikanisa dufite inkomeri imitima yarakomeretse iratose cya gisebe kivirirana amaraso karavirirana mu mitima y'inkomeri mu bakristo hano satani yarakoshera gukomeretsa kandi ntakomere izayishima ntakomere iyo bikirwanye ntibishoboka abayikunze bazabihutira kuyivuza kugira ngo uje gukira nta muntu wakomeretse uzawushimira agakiza satani aza kurasa kandi yaravuze ngo ntituragereho satani atabasha kugeza imyambi ariko tugomba kuba dufite ibidukingira Yesu niwe uzudukingira Zavugiyoneza kiriho Sinza ceceka Bamba bazi yoneza Zavugiyoneza kiriho Zavugiyoneza
dufite abandi bapfuye dufite abandi bapfuye mu mwuka dufite nabandi bakomeretse inkomeri abona abantu batatu baba mu kanisa ni inkomeri nabapfuye nabandi bakiri bazima ni ku buzima bwa Kristo bizabimera mukabona abantu ko baragenda ariko bamwe barakomeretse abandi ari barapfuye barapfuye batakigira ubuzima bwa Yesu muri bo barapfuye abandi barakomeretse atobakiramya atobakitsishima hari ikintu mukuki satani yagukomerekeje nico kitumaze ngo urinde umutima wawe kuruta ibindi bintu byose birindwa kuko satani ashaka ubugingo si we washaka ni ubugingo ubwo satani azahika ni nasimana yakoreye ayo yo iyo muntu naza neza akiranuka imana akihaya neza imana ikabona neza ko yakunze imana izimurata kuri satani apana satani kukugaragaza imana izikurata satani we uvuye timvuye iriya mwisi kugira gute tinari nage gutembera nyine iriya mwisi none mu mudugudu runaka wamboneye umugabo witwa Yobu sinamubona wabonye ukuntu aza akiranukira ukuntu akunda Yobu ukunda gute we wamuhaye zose ukamuha abana ukamuha ubutunzi yoreka gute kugukunda no kugukiranukira sawa ngawe ndabiguhaye genda umugenzi uko ushaka numva ukuntu Imana ikitangaza iramubwira ngo genda ariko ndamukwimye yabanje kumwanga ngo ndamukwimye tumukoreho niko yari yabanje tumukoreho ariko ibyo byose abantu bakunze Yesu ariko amajaribu ibigeragezo abakristo banga ibigeragezo yewe nibo bazabane bwa vuba dukunda Yesu ariko ama ibigerageza amajariwe kandi kimenyetso cy'umuntu neza umaze kuba umukristo gutya arangwa no kuzira Yesu no kubabazwa kubwe kandi ni umuhamagaro yavuze ngo ntimwahamagariwe kwizera umwami Yesu gusa ngo ahubwo mwahamagariwe no kubabazwa kubwe naho abantu benshi bananiriwe n'ibigeragezo gusa dukunda imana dutarame dusimbize ariko nitugera ahantu ho kugeragezwa niho satani azahitishamo abantu wemere kugirire gutya cyangwa undamye kubera abantu gutinya rero kubabazwa bakemera gukorera satani ego nuko bizabigenda twari umumama twigeze gusengera umwana we abarozi bamuhitishamo umwana fe cyangwa iwaroge abona akana kugupfa ahubwo yoroga n'ubu ni umurozi kwanga gusa ibigeragezo dufite abantu batinya ibigeragezo abandi iyo bakeneye neza kugwana kandi ntushomboroza satani utamushoboye nico gitumaga muza mumushomboroza hano yageranze akabamina imitwe muzi gushomboroza niko gucokoza nta muntu mu bwana bwacu wakazuje gucokoza abandi uzi kubarusha amanyama n'imbaraga gucokoza abantu uzi ko ufite imbaraga zo kubakubita ariko ntuje gucokoza umuntu ukurusha imbaraga semene ame haleluya tumpe bwana utukufu haleluya mukaramye imana muzamusenya ibintu bikome rara satani asabasaba n'uburakari bwinshi yakugera hagakorera igitangaza satani aragenda yisaba n'isumu
barafa ibintu zose biranyagwa biragenda yandaga abantu biringiye amagari n'amafarashi abandi biringiye abakomeye ariko twebwe tuziringira Uwiteka satana aragenda imana inamubwiye ngo se wambonye wamubonye kandi yari game ubaza bakina na shetani itere yari Yehova ako imana ni igihumbi yikene neza kuyesha ishubahiro izicisha mu bakristo bayi bayizeye mu bintu bitatu bikomeye biza bikuza umuntu mu kristo habamo kugeragezwa ntawo nsha murindi ishuri atageragejwe hello se no kugeragezwa ni examen sikwemeze ntabwo washa murindi ishuri ngo wimuke udahawe ikigeragezo barebe nimba ufite ubushobozi bwo kujya muri iryo cu imana ntiyo gukuza udaciye mu kugeragezwa abantu bose banga kugeragezwa nabanga gukura mu mwuka nabanga ngo imana ntibageze kandi tugeragezwa mu buryo butatu isezerano ryonyine riza rigaragaza umuntu isezerano ryangishije Yosefu bene se ryonyine gusa ryamara ibwira bene se nange Yosefu reka azarota gusa ukuntu azaba mukuru mwabo kugira ngo urisohore imana icisha bene se kumwanga baramugurisha bamuta mu bwobo bamushana mu isoko mwumva isezerano we ikintu cyose ngo koma shetani ngo koma shetani si ibintu byose biza bikomeshwa si ibintu byose si ibigeragezo byose biza byirukanwa kuko byinshi bizana ibisubizo byinshi biza bihetse amasezerano rero ugomba kwicara ukamenya ngo si ikigeragezo nayo ingeragezwa n'ubwoko ki n'iby'isezerano rimujyana mu mbohe riramujyana mu mbohe iriya fo yavuye mu mbohe ryamara imuzamura ibwa isezerano niko riza rigenza Dawudi yagwanye intambara zine intambara ya mbere yagwanye intambara y'idubu n'intare yari imworoheye cyane yari nko gukina amabi iya kabiri ni ukwisa Goliyati ntiyamutwaye iminota iya gatatu ni umuhungu wa Abusalomu yari yamugoye nka cyane ariko ntiyaranze ariko iyamugoye ni iya sebukwe sebukwe Sawuli intambara y'amavuta ko nizo ntambara abantu amavuta gusa amavuta intambara ya Sawuli sebukwe ariko zikugwana na sobukwe uzi wega warakoye gifaranga amadolari Dawudi yakoye ibinyita z'abafilisiti kugira ngo nguhe umugore umukobwa kuko yari yarahiye ngo uwica Goliyati sikwemeze ndamushingira umwana waje gori Dawudi wari uvuye mu butayu umwunge ntiyarasa amakuru y'umudugudu agere mu mudugudu gutya ahurana amakuru kujya mu mudugudu haba amakuru kandi n'igihugu iyo kigiye kuzanaga amakuru nka menshi baza baja mu midugudu kujya mu mudugudu haba amakuru no ye iwe ntiyaramenyereye mudugudu ngo agere mu muhana asanga ikigabo kikiratukima no ninde muntu wawe utuka imana nize sindayisha kera yaramusha yaravuze ngo ndamusha kera yari yapfuye kuriya sibu yagishe Goliyati ni ukwizera kwari muri Dawudi kwishe Goliyati ni nawe muhamagaro wa Dawidi ni ishaka yagise umuri ishaka ry'imana ninde wawe utuka imana ya Isirayeli ninde wawe utuka tinda kwica none kera yaramwe mpaga umugore wambwiye saho toyaye no yigire nk'imbere gutya gatoya abagore baramuranye Goliyati nani Dawid saura hari ishare agasongero kama gashoka gutya kama kazamuka kujya abagore nibo bahesheje baririmbye Dawidi bamuririmbira gutya Sawuli sebukwe agira nk'isha yabakere uriya muntu agiye kuncaho ti none kuba ngo nzomuha umukobwa wanje ndamwohereza mu Bafilisitiya
mubwira zonzanire imitwe ijana y'abafilisitiya yiciye yarazi ko nashika tuyomara abantu ijana yoba abona se umuyumbe se wa Yesu si umupanga umupanga yamagenda ibinyita ngizinkwane yama mumuha kubera zari bivuye mu nkwano z'amaraso Dawidi yahimbaza Imana guca umugore ngo areba kwederisha aramugaya aramugaya wagera agera muri saro guca aramwa ngo si kuwazugira gute wa sheriwe wazuzi na gute imbere y'abagara yama mubwira ngo kubera ko wangaye mu mutima tukabyare sinojarana nawe nagukoye uzomzarira ikibore igifu kacha kigore Herode agakobwe kiyo karanezerewe karatamba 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 Herode aranezerwa yama mbwa ngo saba ube gavana ndama ntemiki ugucose gutya ngo igice kimwe wumve ndama nguha igice kimwe cy'igihugu nimbuga ikene yari yanejeje umwana yamagenda mama we barambwiye ngo sabe icyo nshaka yamambwa ngo ugende usaba umutwe wa Yohana ikigore cya gito dushamburiye abo bagore turabashamburiye mu izina rya Yesu mazima dushamburiye bene abo bantu yeme basa uko umwana yaragiye kuba yaragiye kuba ubutegetsi mu gihugu nyina yamamusabira ibihore dushome kota tangira zombe dushamburiye turabashamburiye mu izina rya Yesu Mugiriza amakuru arashe somo mugiriza gatatu basirisa bwana ni 2027 musoma amakuru y'abagore gasoma papa havuze gute papa mugiriza gatandatu ku murongo wa 2026 soma twumva uko havuga papa mwumva makuru mubwiriza y'abagore umurongo tuvu gatandatu karindwi 2026 mwumve umubwiriza karindwi 2026 aha maze mbona ikintu kirusha urupfu maze mbona ikintu kirusha urupfu kurura nibyo n'umugore umeze ufite n'umugore umeze nk'umutego n'ishundura namaboko ye akaba nkingoyi nushaka kurekeraho ikintu kirusha urufukuru dushambure abo bagore barusha urufukuru iyo ni semeri y'aba mama ariko siyo tugiyemo ariko kubera ko twatwubaka ingo natwe dufite abagore nta mpamvu yo gutunga ikintu kirusha urufukuru yeme dutwo shamburiya iyo myuka twa shamburiya mu izina rya Yesu haleluya wate tangize ariko hari undi mugore w'ishuremu bakazabona ka Elisa gatambuka imbere yiwe ngo kandi ngo yari umugore w'umukire niko biriza imbere ngo yari umugore w'umukire ngo akazabona ngo Eliya ngo aramwere ngo abona ko ari umuntu w'Imana wera ngo yamagenda agirira inama umugabo tiyewe nabonye umuntu w'Imana hariya no reka twubake icyumba azazaza tuzatumugaburira tumuhita arasome aruhuke ti hari ikibazo abagabo se bagira ibibazo ti ngagenda wubake si n'umugabo wubase ni umugore wubakishije niwe nyiri igitekerezo haleluya apostle barazubaka ngo arazubaka ngo nono ngo isakazara ramuno na gehasi ngo nono ngo abwira gehazi ngo genda ubwire uriya mugore aze hano ineza yatubwiriye turebe icyo twomukumarira arabanga se ukeneye kuja ibukuru tuguhudumiye umenyekane ku isi arabanga yahe kunda mu mudugudu wacu sinovana tisawa tigenda gehazi aramwongorera tiyewe nta mwana agagira genda umugarure yamambwa ngo kubera ineza batubwiriye tuguhaye umwana w'umuhungu
umugore umugore yamaza n'umugisha ngo kandi ngo umugabo yarakuse ariko kubera umugore w'ibitekerezo ubahaga imana asa n'umwana munzu nawe gusa urasamye urasamye oya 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 Debora ngo yari umuhanuzi ngo kandi ngo akaba umucamanza duke n'abagore b'abanyamaboko duke n'abakobwa berekwa tumpe bwana tukufa haleluya umwana w'ibigoji ibigabo by'ibigoji bibaho kanabari nabari kigoji ariko yari afite umugore w'intwari umuntu azaza ari umugisha w'inderega kuko iyo muje mu rugo umugabo yoba ari igifu wo kwabura umunyabwenge kuba ku rugo nta kibazo aba yarasenze nyine akagirirwa umugisha niko izivuga ngo ubonye umugore mwiza ngo wababonye ikintu cyiza ngo kandi ngo kabagiriwe umugisha uvuye ku mana none ukamuza gusa ukaza kugora uwanyu niko utuma umuntu yovi wabo akaza kugora uwabo mwe dushamburiye abantu bankabo usanye umuntu w'abandi ishaje usugorera iki umuntu unavuye iwabo undavuye iwabo murahuye kugira ngo imana ibane namwe hanyuma ukaza kugora gute dushamburiye iryo pepe haleluya yaba imana iramubwira ngo satani aramubwira ngo afite afia azajya neza afite afia asa yambara akabego imana yamwaga ngo genda ndamuguhaye ari ku bugingo bwe ndabukwimye umugore araza yewe iyo mana uzi uho rusenga yakwishega ahubwo sohora akanwa kawe gusuhituke nuhituka iramikwisha yo baramwe wa mugore we imana ko yaduhaye abana ikaba ari yibashanye ikaba ibishanye kandi yamambwa ngo nubwo imana yomanuka mu ijuru ikaze gafata umupanga ikantema sinzo yihakana muzimpamvu ubugingo bwayo bwari imana yari kujyaje ajya amajambo yose sikwemeze nuko imana yari yahisha ubugingo bwiwe nayasagaza ku musaraba agaza ku musaraba yuvisha ububabare yuvishije ibintu yamavuga ngo data we ayi wewe kintu bameze nabi we ngawe banza ubika ubugingo bwacu ndabuguhaye mushize mu biganza byawe nubona gucya hariya muri Timoteyo wa mbere igice cya kane ku 19 harava ngo nimba mubabazwa kuko Imana ibishaka ngo nimufate ubugingo bwanyu mu bubitsi umuremyi hanyuma ngo mukomeze mugire neza kuko ubugingo nibwo satana azahiga kandi nibwo iyo buhizwe bugatemwa umuntu azacogora kugira neza ariko nubwo wogeragezwa ariko ubugingo butarakogwa uzi ukomeze ukagira neza Samaria yari ibintu bitatu bikomeye inkingi z'agakiza iyo umuntu afite izo nkingi z'agakiza ntabwo ashobora kunebwa aba afite kamere y'ubumana gutya ikintu cya mbere ni ugukundana urukundo niyo nkingi iteye ubwoba ikomeye umuntu wese ugira urukundo gutya agira imana gutya ntazane nuko yigeze kungarambwa nkomeye ngo se yesu azanebwa toyaye yesu yonebwa gute yesu azanebwa toyaye yesu yonebwa gute taho none ni gute yesu ni gute ubunebwe bwo kwinjirana yesu muri wewe bukagufata nimba atazanebwa kandi umufite ni gute ubunebwe bwo kwinjirana ukinjirana yesu ukanebwa muti murambwira ngo umuntu azaje gukora icyaha yesu atakiri muri we kuko ubusambanyi ntibwo kwinjirana Yesu ngo bumutsinde bishoboka umuntu azagera ahasambana Yesu atakiri muri we kuko ntimwusambana na Yesu Yesu azasambana
umuntu azagera ho kuroga atakiri kumwe na Yesu kuko Yesu ntiyoroga umuntu azagera hatuka undi gutya siko bimeze Yesu atakiri kumwe nawe kuko Yesu ntiyotuka nta mukristo w'umusambanyi ubaho nta n'umurozi w'umukristo ubaho nta mwicanyi w'umukristo ubaho bari mwabona umwicanyi w'umukristo ubaho oya nta mugambanyi w'umukristo ubaho habaho umukristo wakijijwe ubusambanyi sikwemeze hakaba n'umusambanyi ukimubura uretwa gusambanya yego wowe uzo wiratana wawe ukora none abandi Yesu yarabibakijije umuntu neza wusuye Yesu umuntu ufite Yesu mu mutima umwana w'Imana wusuye Yesu mu bugingo bwiwe tiyo hagarara hano kugatuti ngo hamye Yesu azi ko yakoze ikibi cyushoboka azagira ubwoba butangaje gutambuka hariya ngo agire icyo avuga umutima w'umucira urubanza nta mwana w'Imana ubikora nta muntu uzi umwuka w'Imana ubikora azamenya ko yakoze ikibi tiyo tambuka hariya azagenda akarira kugeza igihe umutima we ubohotse yihanya agakira umutima tumucira urubanza agatambuka ariko ukabona uzuva hariya mu bujaha ukirukanka kugatute bahebure kuko umutima wawe ntugirana n'agasembwe kugutinya Imana wabaye kahebwe mwebwe ganti muzamakuru bibira ngo uzayishimira ngo umuntu umutima we ushenjaguwe kandi uhindishwa umushitsi niwe mutima uca bugufi umuntu wese ufite Yesu atinya Imana yubaha Imana azaje gukora ikiba kama yumva kuko isi yo mukundukiraho akareka ariko undi akama viriya mu bujondo hari umugabo umwe waduhaye ubuhamya aratubwira ngo hari umukobwa ngo yavuye gusambana gutya atarumuka agisambana gutya yamatambuka afata mikrofone araririmba umusaza wari uri hari aramwereka Imana yamemubwira ngo uriya mugore ngo uriya mukobwa ikintu akoze ngo amabereye ntakunze kugeza n'uyu munsi yarashatswe ntaronsa kandi ntazonsa icubibye muza mubikora ukagira ngo none no gupfa gukora ariko hari ikintu gikomeye kiza kiba munsi y'umwuka sigitangaza ari wakoze icyaha wakoze ikibi umva umutima utagucira urubanza oroha kuriruka kugira gute oroha banza ufuka mutakiba imana ikwezesha amaraso yayo mu baheburayi harava ngo nimba amaraso y'intama n'ihene byabashaga guhumanura abantu kanswa amaraso ya Yesu ntazarushaho kubezaho ibyaha n'amafuti kugira ngo mubone uburyo mukorera imana yanyu ihoraho mbere y'ukugira icyo ukorera Imana kuko Imana ntihutira kureba icyo ukoze ahubwo yihutira kureba umutima ugikoze hello turi kumwe cyane ntawukwitayeho ukuzuhanga ukabaranda pi ntawuzi ukureba pi niwe uza wireba gusa uku nta muntu ukwitayeho nta muntu ukwitayeho ukagenda ukambara ubusa ngo abantu bakurebe ntawa ukureba ninde wakureba uteye amatsiko se mureke mbabwire satani azazanwa n'ishiwe cyatugaragayemo satani azazanwa n'ikintu she
cyatugaragayeho. Imana yabwiye Kayini, Kayini we, Kayi uvuye murumuna wari tse ndamushinzwe. Yaravuze yari amaze gakwica amaraso, kuvushaga amaraso. Umuntu umaze se gukora ikibi azanezerwa se yo kwama gutera icumi. Kayini we, murumuna wawe arihe ngo se ndamushinzwe? Kayini we, Kayini, ese wewe nukora ibyiza tuzoshimwa? Abeli yazanye ituro rye, Kayini nawe azana ituro rye. Imana ikunda irya Abeli. Kayini agira ishari. Amaze kugira ishari, Satani aza gukomeza ishari bituma yica murumuna we. Ese wewe nukora ibishimwa cyangwa nukora neza tuzashimwa? Yamamubwira ngo kindabona ibyaha zaye zitugatugira imbere yawe. Yavuze Satani. Ubundi byaha ni utu ajenti twa Shetani. Satani azagenda ashiraho utu ajenti tw'ubusambanyi mu bantu, uburozi, utu ajenti. Dushambure ama ajenti ari mu bantu. Turashamburiye n'izindi kandi. Tumpe Bwana tukufu. Haleluya! Haleluya! Genduje gusambana nuri, genduje kuroga nuri, atwajenti. Satana genga. Kuko gama agenti ga idikota gira tugenga. Siko se, kandi bumvira itegeko rya idikota. Kandi nta jambo ibobagira, nta tegeko bagira. Itegeko barikura ibukuru. Ibo barahembwa. Satana zahemba abantu urupfu. Azahemba urupfu. Satani azaza iyo wagaragaweho n'irari. Satani aza yameza akarikomeza, akarikomeza rikarenga, rikarenga, rikarenga. Wagira ishari. Satani aza yameza akarikomeza, akarikomeza, rikarenga. Wagira ubwibone, rikarikomeza. Satani azaza gukomeza ikiwe cyakugaragayeho. Urukundo, iyo umuntu afite urukundo mu buzima bwiwe ni inkingi ikomeye. Mbese uba ufite Imana, urukundo ni Imana. Nicyo gituma mubona Satani akatwaka urukundo, abantu bakabana mu ikanisa batoramukanye badakundana, abarinzi bakaba badakundana, haba mama cyakubiri baba bataye Imana kera. Nta mana iba irimwo nabo. Imana, ishusho y'Imana mu bantu ni urukundo. Bibiliya iravuga ngo hariya mu gitabo cya Yohana wa mbere ibice bine, ngaho hasome ibice bine ku murongo wa karindwi, hanyuma ndangise tutarame. Inkingi ya mbere ugomba kwisara ukiga, ukabanza ukareka ibindi byose ukinginga Imana ikaguha gukunda, ikaguha gukundana. Kandi Imana ikeneye kukwigisha gukundana, izigutisha ahantu hadakunditse. Isi yami guti inzira yawe yo yamasezerano, isi yami yashira mu gikari cy'umwanzi wawe. Ese mvuze gute? Igikari ni iki? Niki giko ni inzira. Inzira y'amasezerano se isi yami yacisha neza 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 imbere y'inzu y'umwanzi wawe. Imana ikeneye neza ngo ukwigisha urukundo, izi gucisha ahantu ukangwa, ukangwa burembere zuzuri. Imana ishaka kukwigisha ngo ubabarire umwanzi, babarira kandi umukunde, kandi umusengere. Iyo neza ugeze mu rugo rwe rw'ukundo wakugiriye nabi ndetse no gupfukama ukamusabira umugisha, uba ufite icyizere gikomeye yuko utazonebwa, kuko urukundo rubabarira byose, rwizera byose, wihangania zose, twishimira gukiranirwa kw'abandi. Kimwe umuntu akora icyaha, abantu bakagenda bakoma amashi bandika kuri WhatsApp ngo muza amakuru, nta rukundo. Tigwihutiraho, tigwirarira, tigwishirira hejuru. Wavuze utepa, tigwihimbaza.
urabisanga mu gutega mu bahekorinto ba mbere 13 kuri 4 Yohana wa mbere ibice 2 n'umurongo wa 7 bakundwa bakundwa dukundane ku rukundo ruva kuma urukundo ruva kuma muntu wese ukunda umuntu wese ukunda yabyawe n'Imana kandi azima yo ni kingi ya mbere nimba mubona abantu baba Kristo benshi basuka urukundo nico gituma ibyahari bijije kuko nti wokunda umuntu ngo umusambanye nti wokunda umuntu umutekeze nabi ubunesheje ikintu gikomeye kindi cyakabiri no kubabarira kingi ya kabiri imbabazi zikenewe mu rugo imbabazi zikenewe kubashakanye imbabazi zikenewe mu bakorana pastoral imbabazi zirakenewe muri korali imbabazi zirakenewe mu kazi imbabazi zirakenewe mu nshuti imbabazi umwuka yazanyigisha imbabazi aramwe ngukomeze kugira ngo uzumve neza imbabazi mu bakorosayi igice cya gatatu soma igice cya gatatu ku murongo wa 12 irambwira ngo ngukomeze kugira ngo uvumve neza cyane ikintu citwa imbabazi isoma iryo jambo kari some kugira ngo bumve mvuga iryo jambo yambwiye kugira ngo numve yazinyigisha kubabarira irambwira ngo soma papa abakorosayi bice 12 bice 3 murongo wa 12 nuko nkuko bikwiriye intore z'Imana zera kandi zikundwa mwambara umutima w'imbabazi n'ineza ihuzu mwambi ku mutima muwambikishe umutima ikintu citwa ihuzu imbabazi irambwira ngo nkomeze ku icara papa kugira ngo wumve cyane ikintu citwa imbabazi uko utova mu cumba cyawe ntahuzu wambaye yazishaka kunyigisha cyane tivyoshoboka sikwemeze kuko umuntu azuse ikintu cambera atkurura numwenda akambara kugira ngo wumve rino jambo cyane uko udashobora kuva muri cumba cyawe nguje muri salon nta myenda wambaye niko ngutegetse kwambara umwenda w'imbabazi kandi nta uku umuntu bazamwita ngo araberewe nihuzu ziba ziberewe nihuzu wobegwa se utambaye imyenda na mahuzu atunyubegwa ihuzu sevuze gute ni imyenda nguyu mutu ikosumati ari sumati gute na mahuzu ngo yambaye neza araberewe sikomeze se ni ihuzu rero komasi we ubwiza bwawe n'umwenda rero uzambare umwenda w'imbabazi uza kamara ku mwenda ngome tindakazi si kenshi ariko mu byonzi ni bibiri bizabinyambuka bizabinyambika ubwambure icaka bizabirinda umubiri kwandura tisawa imbabazi rero siza zirinda umutima gucafuka sikwemeze kandi sigahisha umutima kuko ihuzu niyo baza bamesa nimutaha mwese ayo mahuzu murayamesa yanduye yaproteje umubiri iyo rero bagutuka uzureka icyo gitutsi kigwe ku mbabazi nugera mu rugo ufate uhuzu wambure uje kumesa urinda umutima haleluya iyo ubabarira tutandukana n'inshuti uko inshuti zaratandukanye kubera kubura imbabazi abantu ama divorce ni gute umuntu yo divorce n'umuntu yakunze ni kibazo cyo kubura kubabarirana urukwaruka umwuka aramwe nkomeze tuyu mugore ukunda ikindi kintu cyose coza kikaza none ni satani ariko ni wa mukunzi wawe wakunze numukunze ikindi kintu kije ikindi cyose kizoza hagati yanyu ariko uzohangana ariko iwe numukunzi wawe none umukunzi wawe umubonamo shetani ubona shetani kando iruhande ariko wa mukunzi wawe agakomeza ku mukunzi wawe yego iyo habi bice mu makora mugabo n'umugore kandi imbabazi
tizigira abanyantege nke kandi si ubusabe bw'Imana ni itegeko yaravuze ngo nuje kwegera ugiye gusenga ukibuka ko ari umuntu wakugire nabi ubanze ureke gusenga ubabarire nubonoze kusaba naje kubabarira nuta irambira ngo ukomeze nubona gucyunaniwe kubabarira umuntu tukaza imbere yanje ngo umenye ko nzozi guhimba base Yesu amefunza wanafunzi utusamee makosa yetu kama vile nasi tunavyosamee waliye tukose none ni gute wowe ukene ko Imana ikubabarira wowe udashobora kubabarira uwagukoseye ijambo rya gatatu ni guca bugufi iyo ni kingi ya gatatu unyenyekevu muri Mika ibice bitandatu ku murongo wa munani harabanga umwana w'umuntu nakweretse iciza icarisho icu witeka gushakaho niki ngo no gukora ibyo gukiranuka ngo no gukunda kubabarira cyane ngo no kugendana n'Imana yawe uciye bugufi principe y'Imana ukene nguzamuke ugomba guca bugufi principe muzofata gatenesi uko kadunda hasi cyane niko kazamuka cyane niyo principe yo kuzamuka mu bumana mu mubiri guca bugufi ko gusuzugurwa ariko ni imbaraga zikuzamura imbere y'Imana haleluya nico gituma Yesu yogeje abigishwa bibirenge agere kuri Petero araranga tunyuhagire wese arambwa ngo umaze kuhagirwa igisigaye namaguru ibirenge pita nibuka imuhira bakaza bakuhagira bagatinda kumaguru hano guke ukajyama mu kirambi bagafata umutiritiri nibuse niwo haba maneno niwo haba kazi amen Yes, arababwira ngo nutemera kuko kuvu njewe nawe ntawuzabampuriye nawe tingawiga unyoze Yes, arabuza arabwa ngo muzi ico mbakoreye tinciye bugufi kandi ubundi uca bugufi niyo shusho ya Yesu yavuye mu ijuru k'Imana aca bugufi aza kubana n'abantu guca bugufi kunyenyekeye arababwira ngo umuntu wese ukuno mbogeje kandi ndi mukuru muri mwebwe ariko namwe muzamugirirana gutya tukaza wumva kuko biri hariya mu Bafilipi kabiri ku murongo warahefu haravuga ngo muzirika kuri kabiri ku murongo wa gatatu niko ntekereje hanyuma dusenge ndangise bwishi wahageze Abafilipi cyo cya kabiri ku murongo wa gatatu mwumve guca bugufi ico bisobanura Abafilipi igice cya kabiri umurongo wa gatatu Timukagire icyo mukorera kwirema ibi Timukagire isa mukorera kwirema ibitse gasopo atamuwe nimushake mube muna tihabi kintu cyo kwirema ibitse tibiwa mu bana b'Imana cyangwa kwifata uko mutari ahubwo mwicishe bugufi mu mitima mu mutima umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta haleluya ako Yesu ngaho subira hefu kuri kane umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe ahubwo azirikane nabandi mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu Yesu yageraga uwehe mutima yageraga umutima wo guca bugufi abana kasabana nabo babandi batuwe nimuze musabane nanjye akagenda mu bakorosa mu basadukayi umunsi umwe ngo aragenda gucya ngo Zakayo yamayurira igiti aratsurira nshaka kubona Yesu wamugera Zakayo we ururuka ndataha iwawe umwuka yarambwiye ngo Zakayo icyo yuriye igiti ushaka kubona Yesu mutima urambwira ngo ukomeze ikintu cyose uzurira kikagwesha kubona Yesu uzogikore utitaye kubigukikije ikintu cyose wakora
kikaguhesha kubona Yesu uzugikore Zakayo amasiko ye yo kubona Yesu niyo yatumye amubona semene ame haleluya amasiko ye yagize amasiko yo kubona Yesu Yesu ngo aramubwira ngo none ndarara mu wawe Zaka abandiga ngo sashana n'abanyabya abanyantege nke bashira nibas ngo sashana n'abanyabya inya ngo agere mwasakaye tiyabwirijwe yamagenda mu gihumba yamavuga ngo ndi umunyazi atangiraga kwihana niyo step ya mbere iyo umuntu Yesu yinjiye muri we kintu cy'ambere azakora azayihana azayitamburisha sinaranyaze ndi umunyazi none ga ndabizanye kandi ndihanye Yesu aramubwira ngo naraye mu wawe reka Yesu arare mu wawe uyu mugoroba wa none